ntabwo Imana ishobora kuzana ibyo kurya imbere y'umuntu kwanga gahoro. Ishaka umwanzi ruharwa wigize akaraha kajya he ikamukubita imbere yawe. Ntunganyiriza ameza imbere y'abanzi. Rabushake yaratukanaga ingutiya zikamanuka amapantaro agateremuka. Ni umuntu ukurikiranye ubwe bw'abera ministry. Ni umuntu ugiye gutangira kubikurikirana vuba. Akumva aya magambo ahambwa atari ko umvira iki wasenye bigirwamana none Imana izagutabara. Si Imana wiringiye Egiputa n'urubingo ruzagucumita mu kiganza. Niyo Imana wiringiye nta kizagutabara niyo wasenye. Ahubwo sezerana na daimoni tuguha amafarashi 200 200 n'ufite uzagenda. Bati nyaboneka muvuge mureke kuva mu Rwanda mu Ruyuda muvuge mu Rwanda turarugumva ngo ntarwo tuvuzemo turuvugiramo iki. Ntabwo turagutuka ku bana bawe n'abana bumve na so yumve na nyoko yumve na mukazana yumve aho tuye bumve. Satani aradutuka ku buryo isi yose yumva ntashaka gutukira mu ibanga. Iki kandi muzarya muhage. Kandi bari mu Egiputa yarababwiye ngo nzabaha igihugu cy'amata n'ubuki ni igihugu cy'Ikanani. Ariko Shitani agiye gukura mu gihugu cy'isezerano agiye kujyana mu gihugu Imana itavuze nubwo hari nk'ibiryo bisa n'iby'iwanyu ariko ibyo mwashuri ntago byagenwe n'Imana. Lesando niryo jambo wanahiga wanatega wanacisha wanaraguza wanavumagura wanatwara ariko ngo abatware mu gihugu gisa n'icyabo kiri mw'imbuto bimwe uri mu kazi wakabaye urimo ariko ntabwo ariko kazi wakabaye nakuri mukora nturimo gakora ugomba gukorera. Exactly. Nijye nshaka ko tusesengura cyane buri ngo muzagubwa neza gutese Imana ibakura mwege Dore yakoselema duhakana sahibu zirahari imbuto zirahari imineke irahari ariko ntiyavuzweho n'Imana we kandi uguhayana kwambura kandi Imana yahaye ntimwambura. Hari umuntu ubwira ngo utije imyenda atingarurira yaguha amafaranga tutasi nzahugaburira abantu barakwinuba abantu bakagenda kuko byavuzwe n'abantu ariko ibyavuzwe n'Imana Imana irabirinda kandi ishyiraho ibibika. Nta wari uzi ko babona umukecuru Serafati ahavuye Yezebeli niho hatunze uhunga Yezebeli Sheremando. Ariko narubiye ko urumva ibyo tuvuga Serafati hatunze Eliya witushuru wari uhunze Yezebeli uhavuka. Ayobora kumviza ariko umugambi w'Imana nahumera tegeko ryica abana b'abahungu ryavuye kwande ku mwami wa Farawo arangije baririra nuzaho ngaho Mose arerwa hafi itegeko riva. Kangushimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ko tubana hano ku bumwe bw'abera ministries. Ndi Emmanuel twishimire umugisha turi kumwe na pasiteri umunsi wambaye neza no kuri iki gicamunsi Mana yanjye we igicamunsi noneho wambaye neza. Abantu ragira ngo mbabwire ko tugiye gukorera nibabona ikiganiro saa 10 ariko isaha bari buze kukibona ariko tugikora ku saha nyine y'igicamunsi. Muraho neza musho. Ndaho ndashima Imana ndanezerewe mu izina rya Yesu. No kuri kw'Imana umunsi ariko wampinduriye musho. Kandi uzajya untera ishari. Uzatuba rwose untera ishari. Uyu munsi wambaye neza urafise amakoranabuhanga gabiri umugani w'umukiga gabiri rwose. Ako musho kanere kugira ishyari kuko nidukora ibyiza natwe tuzemerwa. Rakoze Teje abantu bari kuri kamera bakurikiye cyangwa se abantu bari ku bumwe bw'abera ministries. Mushumba afite telefone ebyiri ariko afite agatelefone gashyashya keza rwose ndagakunze ndakeme noneho nabonaga nyine ufite telefone nziza ariko uyu munsi noneho ndemeye iriya rwose nanjye nabonaga nkabona telefone iri aho nyine aho noneho ndabona. Ndashimira Imana cyane ni umuvandimwe uri mu gihugu kimwe Burayi ntiyigeze ambwira kuvuga izina ryiwe ntabwo no kubivuga nuko uzibonye yumvise ambwira ngo kuko yifuza kugirana communication idacika n'Imana akeneye gutanga igitambo cya telefone nziza. Ibyo jambo yambwiye arayohereza rero yohereza amafaranga yayo nanayakeneye kubi ariko navuga nti oya
reka nyakoreshe icyo umuvandimwe yavuze. Ndayigura mwohereza ibintu byose ngira ngo nayo yimenye tubivuge mu izina ntabwo byakunda, ariko Imana imuha umugisha. Reka ngarashaka ko yavuze ngo ni igitambo gituma agirana ubusabane n'Imana. Kandi telefone mu buryo bw'umwuka ishushanya nyine communication. Nise umuntu udafite telefone ubundi kino gibona byagushobokera gute? Wajya kureba umuntu n'umuntu kumusumva ati urihe ngo nze nkurebe, ugasanga urahazi. Rero nuko bimeze nibi naya telefone dufite aha ngaha gutya. Ndamushimira umukozi w'Imana, ariko ni nayo ni impano burya. Sikundi kubona izi telefoni, ariko ngewe rero iyi nayibonaga nkabona ninzi, ariko iyi ninzi iyi bakugure ni nziza musho cyane. Iyi ni nziza mu rwego rw'inziza, ni nayo ni nziza mu rwego rwa kino gihe. Iyi ni nziza mu rwego muri 22, iyi ni nziza muri 23. So byukuri aravuga ati ko nuri twavuganira kuri imva ko tuvugana n'ikibazo ko iyi nayo irakomera muri telefone nubaha cyane. Iyi ntago wakopfa kunyumviriza niyo wagira gute. Impa makuru iyi ngimpa makuru y'ibintu biri kubera inyuma ya telefone yanjye. Ariko aravuga ati kuko wansengeye ngasubizwa, nyeneye kugira communication n'Imana, ndumva ituro mfite igitambo cyo kugura telefone nziza. Nanjye amafaranga yazanye sinita ko numva na uko twatubana batangiye amashuri urabizi. Ndavuga ni ngomba gusohoza icyo umukozi w'Imana yavuze kugira ngo nticiyere kwarye. Ariko tumyemena amabanga. Reka nkubwire nkunda makuru mushumba. Nukuri ko Imana nagiye kwiga itangaza makuru, nkunda makuru kurenza ibindi. Nukunda kuyavuga. Byihorera. Yaba nkunda no ngiye nkunda kuyatara. Yenda kuyavuga byo nyavugisha abandi. Ntuma abandi bayavuga. Abo kumwe bwawe. Mushiki wanjye muri Finland Imana yawe yubahwe. Inyuguti cyose cyatangwa n'inyuguti ya E igahirwa. Rekeraho muri comment bazahita bajya gushaka. Ni E gusa. Ni E gusa ibanza. Ndagahirwa n'inyuguti ya R. ER. Umuntu wiyizi yuko ari uwo avuze ari wowe, uko ndabizi ko ukurikirana kira kiganiro. Nta kiganiro kimucika arabizi, ndamushimiye. Ariko nuwaguze iwe ndamuvuga mu izina ndamushimiye, yahereye muri Amerika. Yimaze umwaka. Ariko iracyari yose. Iyi rero yo urabona ko ni gitangaza. Hase musho ngewe ngira telefone igahora imeneka. Ubwo nta nyatsi zirimo, reba na mukanyuze uko uyikubise hasi mbonye igwa hasi pole sana. Ahubwo ndi kwibaza ni yameneka imenetse nka gatatu yanya guhinduza ikirahure. Iyo ihinduzwa ikirahure nicyo kiza cyari ariko Imana imeneka. Imana ishimwe ko yaguhaye umugisha kweri. Kandi nanjye ni impano. Hallelujah. Rega tugomba. Umuntu yajyaga mpamagara kuri itangazamakuru nkoraho umunsi ku munsi, nkuko nkora ku bumwe bw'abera ministries. Umuntu arampamagara arambwira ati ndashaka guhesha umugisha. Yarampamagaraga ambwira nyine uko yumvise ikiganiro uko yakibonye. Noneho umunsi umwe arampamagara telefone irazima, arambwira ngo ufitiye telefone. Nuvuga ngo imaze imyaka 2. Giye imaze imyaka 2, niyo mpamvu itangiye gusaza. Noneho arambwira ati ndashaka yuko nkwerereza telefone. We yarayohereje iraza njya kuyifata rwose nta byinshi birenzeho. Ubwo rero turabashimiye abantu nk'abo. Imana y'amahoro ijye ibaha umugisha. Hallelujah. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Mushu Imana ibaha umugisha kandi ubwo nindi zaza n'ubundi. Imwese ahubwo ebyiri se. Amaboko yacu yafatane 5 nta n'igitangaza kirimo. Turiho kamera ubu ndi kuyisengera. Ngiye y'umushumba avuze ikintu nubaha amavuta ye. Ngasenga Imana iyi kamera ndayibohoje nanjye niba ari imivumo na zakara twari tuvuga. Ariko musho ejo nabonye abantu barebye ikiganiro nimugoroba cyatangiye kitarebwa ariko bigeze nimugoroba mbona kiri kurebwa rwose. Imana ibaha umugisha. Mana nizere ko imivumo n'umuvumo babisobanukiwe neza. Ejo warabivuze urabivuga
numva ngize ubwoba, siko nagize ubwoba gatekereza n'ibindi bintu byinshi. Reka uyu munsi twinjire mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, abari kuri ku bumwe bw'abera Ministries. Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi ibateteshe, ibatuze mu gihugu cy'Uwiteka Imana iduha, ibahe kunezerwa, ibahe kucyishimiramo, ikiruta byose musho bazabona Imana mu maso yayo, batetere mu gihugu. Musho twakiye kuri kamera, nukuri ikaze naho karibu yo urayihorana, ikaze na kare barambwiye ngo byose ni bimwe. Murakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Turabakireka dusenga Imana. Turamana turagushimye, turi imbere bwiza bwe, turakunezerewe. Uri Imana ishobora byose, uri umukiza, uri umurengezi, uri umutabazi, kandi abakwinjira bayakorwa n'isoni. Reka utwemere kano kanya imbaraga z'umwuka wera zimanukire kino kiganiro cyiza kizima, mwama aho tugiye kongera kureba imbaraga nke z'abantu n'imbaraga z'Imana udasanzwe bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amen, amen, amen. Musho uyu munsi rero turi hano kuri plateau. Utuzaniye iki? Turi hano kuri plateau. Utuzaniye iki? Ikintu cya mbere mbazane nuko turimo dukorera ikiganiro ahantu heza hitwa kuri Sport View. Abantu baduha dukorera, haba muri etage, haba kuri piscine, ahantu hose, ahantu hamakwe agera kuri 3 icyarimwe, ahantu ushobora kuza ukasanga ibyo kurya, ibyo kunywa. Ikinashimisha nuko ari n'umukristo wacu ujya uhakorera, tuza ko tumuhesha umugisha. Nabwo bwa mbere ndishimye. Hanyuma rero kubw'ibyo nyamba mbabwire gose muhagere, abavuye hanze hirya no hino, ni kuri Sport View Kicukiro, uvuze ku karere na ahantu hafi, muze muhagere, muhahererwe umugisha, muhanezererwe. Hari sauna, hari massage, hari ibyo kurya byiza by'abahanga, amapisine byose bihakorerwa. Bityo rero umva buryo uguhaye naho barakumuha, tukaba turabamarije. Baremera bakaduha ahantu muri etage, ubu turi hejuru y'abandi bose. Nukuri banyemerera ibintu byose, kandi Imana ibampera umugisha, kuko si kesha nawe tubasha gukandagira ngo bikunde. Rero ikintu mbazaniye, ndashaka ko dusubukura. Uvuze ngo ahari ahantu ejo bundi banzingishije kamera musho iremera, reka mpavuge, emerera mpavuge kuri Kristus, banzingishije kamera neza ikiganiro kwa kundi ubu, kandi bwari ubuhanuzi. Baranzingisha maze kwakira umuhanuzi ngo atanga ubuhanuzi. Musho bazingisha bakanabirukana benshi. Hano undi wantumiye hari n'ahandi bantumiye hirya ngiyo simpazi, ndabanza hafi habika amakawa, tunywa amakawa, tugiye bati ntimurekure kamera. Ngera haro barahayimpa hose nkanezerwa, haba yaba hino. Reka mvuge ngo ubuyobozi bwa Sport View Imana ibaho umugisha, kandi ntekereza ko nundi wese hano n'abantu basa nk'abarekura uburyo ibintu byoroha. Rero ndagira ngo unyemerere tuganire ku magambo numva afite, genda cyari kugira ngo twavugaga yuko Satani yatwibye. Kuko hari umukozi w'Imana umwe uri mu Bwongereza yarambwiye ngo mwagiye mute, twizere ko ariho part 2. Ndiko yanyandikiye. N'umwana wanjye nkunda cyane, aba kuri groupe mbamo, niyubaho umwana w'umukobwa wa mu Bwongereza. Ariko nizere ko hariho part 2 y'icyo jambo. Nubundi impamvu nabikashise kuriya, urabona yuko amasaha yo guha abana b'Imana ikiganiro yageze, kandi ibi biganiro bireditingwa, bikauploadingwa, ntabwo tubikora biri live. Niyo mpamvu rero narakubwiye, nagize nka gutya, mpita nkanda kuri kamera, mpita nirukankura, nawe urambaza uti waretse ngasenga. Ndakubwira nti mushumba uzasenga, uzabasengera byose hamwe, ahubwo iyerekwa ry'uwo muntu ryubaho. Ubundi abantu baribwe, niba nawe utaribwa burya urakomera umuntu w'umugabo. Twaribwe, twibwe amasezerano, twibwe iterambere, twibwe ubuzima, abantu bibwe mariage, abantu bibwe abana, abantu bibwe abagabo, bibwe butunzi. Satani yaratwibye, arangije abishyira no mu nyandiko. Ibuka ikiganiro cy'ejo nabwo niwo tubona harimo ibintu by'ingo by'indwara n'iki, ndavuga ngo ni intwererano za Satani burya. Iyo ugiye kura nubwo tubona za kanseri, za diabete, imitima, impyiko, byose binyaga ubutunzi buke dufite, n'ukunyagwa. Ariko twerekanye ko ngo nuko Hezekiya azamukana urwandiko, arangije arupfukamaho. Abantu bibwe gusenga basigarana kuganya.
Mana ubu mpora iki, Mana ubu ntundeba, Mana ko nagukoreye, ese nuko useze. Ku buryo usanga bahantu basa nk'abagiye guhangana n'Imana mu bitekerezo, kuko twanyazwe ibintu biremereye. Turi gushakira ibisubizo aho bitari, turi gushakira amavuta hadaherereye, turi gushakira aho ubuzima budaherereye ngo butwegere. Ariko bakurikiye umwe gabera ministry ubwira ngo ukuri waribwa, ariko Imana igiye gushumbusha. Ijambo ry'Imana rirasobanura muri Yoweri bice 2 ngo nzabashumbusha. Uyu ni umwaka wo nzabashumbusha. Iby'inzige zariye kagungu buri mani buzikira nzabigarura. Ariko pastor ndagira ngo tuzaganire uyu muntu aze kwihangana nyakubahwa akazi rwose ntabwo ari uguca mushumba mu ijambo. Ndashaka kugira aka kantu uzaze ukaganire kagungu uburima n'inzige niki n'ubuzikira. Ibi bintu uzatuganirize mu isi y'umwuka. Ubundi ntabwo ari uburima gutya bino yavuga ngo ubuno burima n'inzukira n'ibiki n'akagungu. No, mu isi y'umwuka hari ibintu twibwa. Nabyo uzabyinjiremo mu gice cya 3. Ikinoroshye uburima ntiburya kimwe n'ubuzikira. Ubuzikira ntiburya kimwe n'akagungu. Urumva? Gira ngo hariho uburima, ubuzikira, kagungu, sinkabine hari ngira ngo n'inzige nizirya kimwe. Icyo gihe nuko tudashobora ko ntabiteguye, ariko giye mbikwigisha nzana ishami ry'igiti. Hari kwereka uko ubusobanuro bumeze. Ntabwo ni dore inzige zirya ibi, kagungu irya ibi, uburima burya ibi, n'ubuzikira buriya rero kandi kigusetsa burya ubuzikira buza nyuma yuko munsi igiti nta mazi aba akiriho. Reka twe kubicokoza kano kanya. Nibyo bintu nshaka yuko uzadufasha ukatwinjiriramo ukatwinjizamo, kuko ubinyuze none numve no mu isi y'umwuka babwire naho bitugeze. Kuko yaravuze ngo ntimureba ati ibyo mubona ubu hari ubundi mwabibonye. Abasaza mubariza abana maze abana ba mugire kubuzuku ibi mubona hari ibyashigajwe n'inzige kagungu yafatiyeho iharye ibisigajwe n'akagungu uburimo buraza burahekenya n'ubuzikira bwarunduye, ariko ngo nzabashumbusha. Haleluya. Nukuvuga ngo tumo turajya mu mbaraga zo gusubizwa ibintu byacu twagiye twamburwa n'iminsi, twambuwe n'abantu n'amateka n'akarande n'imivumo n'ibyaha, n'umwaka wo kubisubizwa, n'umwaka wo kongera kubyakira. Sinzi niba uri mu ntahura cyane, kuko Hezekiya yavuze ngo ntabwo umwanzi yasanga amazi mu murwa. Arangije Abushake aramutuka, yaratukanaga Abushake. Buriya umwuka wa Abushake iyo watatse umuntu w'Imana, ubwo umwuka wa Abushake buruzi ko bara bashuti bacu bo ku YouTube bari kwatakwa n'abantu. Ari umwuka wa Abushake. Ni umwuka wa Abushake uvanze n'umwuka wa Hitoferi ngo banze kumva inama ze ahitamo kwiyahura. Mwuka w'ubugambanyi, mwuka w'ishyari, mwuka w'amagambo gusebanya, rumva ahitamo kwiyahura kuko badakoze ibyo ashaka. Abushake yaratukanaga ingutiya zikamanuka, amapantaro agateremuka, agatukana ukumva neza ubuze icyerekezo. Umwuka wo kubwira ngo ntacyo umaze, ayo wize yamaze iki, ese ubundi bikumariye iki, kuba warize bikumariye iki, ese ubundi byawe bizagenda bite, ese ubundi urimo urakora iki, ese ubundi ubuzima bwawe buhagaze, ese ubundi nkawe amaze iki, ese ubundi abadamu nkayo nuko bakora. Mbega ni umwuka wo guteratukana, ariko ngo bagenda bapfukamaho ku maki, ku nzandiko. Kuko we icyo turi busanga ahangaha mu ijambo ry'Imana, biteye ubwoba. N'abami, igitabo cy'abami cya 2:18 ngo bukiye umwami wa Ashuru atuma kuri Lakishi, atuma no kuri Taritana na Rabusarasi na Rabushake ku mwami Hezekiya Yerusalemu bari kumwe n'ingabo nyinshi. Nuko bazamuka bagiye Yerusalemu, bagezeyo bahagarara ku mukore w'ikidendezi cya ruguru cyari ku nzira y'igisambu cy'umumeshi. Bahera ko bahamagara umwami, haza Irakimu mwene Hekimu umunyarugo na Shebuna n'umwanditsi nayo wa mwene Asafu umucurabwenya Bushake. Arabwira ati ntimwibwire
umvara bushake natukana nimubwire Hezekiya none hamuto umwami wa Shuri aradutumye ngo ibyo wiringira ibyawe ibyo byiringiro byawe n'ibyiringiro ki n'ubundi nukora bushake ahera muri se wiringira iki n'abakobwa beza ntibarongorwa nabise ntibakabona ubwo urumva uzabona terura ugiye kugutwara wajyanye uri ugiye kuguterura hari abantu bakunda guterwa nk'ari ibikapu bakagutisha mwizina rye bagashaka kumuterura ngo bibaho gusa ubundi amafaranga bacuruza yiriye n'umundi ntucuruza yene karaka yarahombye ndi yarahombye ndabushaka cyamubwira ngo nimubwire Hezekiya none hamuto umwami mukuru kanwa mukuru ni Imana umwami wa Shuri aradutumye ngo ibyo byiringiro byawe n'ibyiki uribwira ko ibyo wibwira aribwira n'iby'ubusa ngo dufite imigambi n'amaboko byo kurwana ariko wiringira ninde watuma umugandira baramusuzuguye erega wiringira erega baranje batukana Imana n'ukuri ngo erega wiringira urubingo rusadutse intwaro nirwo giputa umuntu yakushikirizaho rwamucumita mu kiganza kandi nimuvuga muti twiringiye Uwiteka Imana yanyu mbese siyo Hezekiya yasenyeye kuko yasenye utununga ntibari banabizi ingoro n'ibicaniro byayo akabwira Yuda n'ab'i Yerusalemu ngo muzajye muramya muri imbere y'icyotero cy'i Yerusalemu nuko rero usezere na databuje umwami wa Shuri ubwanjye nzaguha amafarashi 200 niba wowe ubwawe uzabona abayajyaho mva nagasuzuguro ngo siwe washenye ibicaniro kandi byari bya Bayali byibo kuko ategeka abantu kujya ku cyotero kujya imbere y'Imana i Yerusalemu ambwa ati wewe sezerana na data buri sezerano nzahaguha farashi 200 niba uzabona n'abayajyaho agasuzuguro ngo mbese uzamutse gutera akaharimbura aramwandikira bushake ahagarara arangurira ijwi arahagara baramubwira ngo Eliyakimu ryano twasomye Eliyakimu mwene Hilukiya ndetse na Shebuna na Yowa n'abandi bose n'abagaragu baramubwira bati n'abagaragu bawe vugana n'abagaragu bawe mu Rwarameya ko turwumva ariko we kuvugana natwe mu Ruyuda ngo aba bantu barahawe bari kunyikibe kubyumva yamushubije ijambo ribi ngo nukora bushake aramusubiza ati mbese ugira ngo data buje yadutumye kuri shobuja nawe kubabwira aya magambo yadutumye kuri abo bicaye ku nkike kugira ngo barire amabyi yabo banywere n'inkari yabo hamwe nawe n'umwami ariko ubu ngubu twe tuvuga ntabwo ari Hezekiya babwiye ni umuntu ukurikiranye ubwe bw'abera ministry ni umuntu ugiye gutangira kubikurikirana vuba akumva aya magambo ahambwa atari umvira iki wasenye bigirwamana none Imana izagutabara si Imana wiringiye Egiputa n'urubingo ruzagucumita mu kiganza niyo Imana wiringiye nta kizagutabara niyo wasenye ahubwo sezerana na daimoni tuguha amafarashi 200 n'ufite uzagenda bati nyaboneka muvuge mureke kuva mu Rwarameya mu Ruyuda muvuge mu Rwarameya turarugumva ngo ntarwo tuvuzemo turuvugiramo iki ntabwo turagutuka ku bana bawe n'abana bumve na so yumve na nyoko yumve na mukazana yumve aho tuye bumve Satani aradutuka ku buryo isi yose yumva ntashaka gutukira mu ibanga ijambo riko ese nagahinda na pastor nagahinda cyangwa se ni umuvumo cyangwa se ni karande cyangwa se ni ijambo rimwe ribi waturiweho rikazakurikirana wowe abana uzabyara nabo bazabya ubuzima uzabamo ariko ubutaha niduhura tuzaganira ku mugabo umugome witwa Nahasha tuzamuvuga nawe n'umwana mubi ariko kwanga kunogora amaso bigira igitutsi umuntu aguha amafaranga bigira igitutsi aguha ibirya bigira igitutsi aguha telefone yigira igitutsi mwizina abazimu bashye urumva uyu mugabo n'umwana mubi cyane kuko yaravuze ngo wibwira ko twagutumwe wowe tugatumwa no kuri Hezekiya twatumwe kuri aba bicaye ku nkiki kugira ngo tubabwire ko bazarira amabyi n'inkari yabo hamwe nawe agasuzuguro hamwe nawe
ibi nicyo twita gasuzuguro kaguteza nyoko bukwe, kaguteza sobukwe, kaguteza baramu bawe, kaguteza wo muvuka, kaguteza umugabo. Hahandi ugira ikigeragezo n'umwuzukura akakimenya, akamenya ko se ntacyo ashoboye, nyoko ntacyo ashoboye. Abandi bana bajya ku ishuri ntanakubaze ngo nzajya ku ishuri ryari, uko umwana atabazi wabo nzajya ku ishuri ryari, abona ko warangiye. Ni igitutsi kimanuka kikagushora mu bibazo. Ariko tubwira abadukurikiye kumwe lokotelema lala wasangiye gufashwa nuko numva ndi hejuru kuri etage, kandi hano hari abantu batubatibera abasaza bahe gutera. Ariko uza ikiganiro ubundi wareka tukazagikora undi pastor ndashaka kugira ngo bandi nk'ahantu umuntu atande bandi nko mu nzu mba mvuze amagambo menshi cyane nkaguruka, kubera ibi ni ibintu Satani azana akagutuka akagutokoza. Arabushake ni Satani akagutuka kaguteza abo dafitiye ideni bakakwandarika, akaguteza ibintu akagusebya, akaguharabika, ngo urira amabyi n'inkari ngo hamwe n'umwami please. Kandi waruvuze ngo muzaniye amafarashi 2 ngo niwabona n'abayagendaho. Ayiwe ndagasuzuguro kavuga yuko nta terambere ryawe ugira, mbese nta n'abagukunda ugira, nta nshuti, nta bavandimwe, uri wasiga uri imfubyi. Ubundi se n'ibyo wabona wabimaze iki? Aragutuka akagutukira n'Imana yawe, babyita kugutuka akanagutokoza akanagutukuza. So ni ugufata akagusenya. Aravuga ati nuwe Hezekiya mwiringiye ntacyavuze uriya muri kureba. Tuganiriza ku kiganiro ku ijambo rivuga imbaraga z'amasengesho. Pastor tugiye kwinjira mu kanya mu mbaraga z'amasengesho. Abadukurikiye baze kuba haba neza kandi bakurikirane neza. Ni ukuri Imana y'amahoro. Hari ikintu ndi kumva mu isi y'umwuka kiri buze kuva ku bantu. Aravuga ngo mwe kumvira Hezekiya. Yegeranya akabahumuriza ngo nimumwumve. Mwe kumva Hezekiya kuko umwami ngo kugeza ubwo azaza. Umva ijambo bamaze kurya imyanda yabo yombi 2 ngo kugera ubwo azaza akabajyana mu gihugu kihwanye n'icyanyu, kirimo ingano na vino n'imitsima n'inzahabu, n'igihugu kirimo amavuta yerayo n'ubuki, ngo ntimuzapfa ahubwo muzarama. Nuko mwe kumvira Hezekiya nabashukashuka ngo Uwiteka azadukiza. Babazima unjyane mu gihugu cy'wanyu, ariko ingano zirimo zirasengewe. Kuki utari mushyikira kandi numva ashaka gushyikira? Urumva abajyane mu gihugu cya Shuri kandi bava mu Egiputa. Yabwiye ko igiye kubaha igihugu cy'amata n'iki cyo mu Bisiraheli cy'Ikanani. Umuntu wasengeye akazi akaba karimo, ariko kubera igisuzuguro cyarabushake kimwujeho, arashaka yuko uva muri ako kazi kandi baragasengeye. Imana yakubwiye ko iguhaye akazi k'amahoro. Urumva none aragira ngo kuvane muri ako kazi akujyane ahubwo mbese aguti nyuma y'urugo, uyongera usubire muri bwa bushomeri n'ubukene bwiwe. Arabizi uko nawe ubwe ntago yihagije, kuko uko twakurikiranye rino jambo ngo Uwiteka yamufashe urushundura mu mazuru. Shyiramo ahantu nashaka ko turisengura cyane baryumve, kandi abakurikira umwe bw'abera minisitiri kintu badukundira ntago tunyira ijambo ry'Imana hejuru, tukwereka kuri kwaryo. Urumva aramututse ngo muze mu gihugu gisa n'icyanyu. Iri jambo nashaka kubanza kuryumva nk'umunyamakuru, kandi ubaruryumve ndagusabye uryumve. Niyo twanakupira ngo kugira ngo kuki ushaka ko bivuga harimo amagambo y'ubwoko butandatu akomeye. Ntabwo twasesengura kano kanya, ntabwo ikiganiro bakireba, ntabwo cyabakundira. Urumva akajambo karimo kubugome ngo nuko ntimwizere umwami, ko umwami yashyiraga mu byiringiro. Ntimwizere umwami wanyu ahubwo mwebwe muze mu gihugu gisa n'icyanyu, kirimo ingano, kirimo ubuki, kandi muzarya muhage. Kandi bari mu Egiputa yarababwiye ngo nzabaha igihugu cy'amata n'ubuki, ni igihugu cy'Ikanani. Ariko Shitani agiye gukura mu gihugu cy'isezerano, agiye kujyana mu gihugu Imana itavuze, nubwo hari nk'ibiryo bisa n'iby'iwanyu, ariko ibyo mwashuri ntago byagenwe n'Imana.
lesando niryo jambo nashaka ko wumva none nako nashaka kusesengura urumva icyo ushatse kubwira noneho mwemere databuja azabajyane mu gihugu gisa n'icyanyu ariko ni ashuri ntabwo ari kanani ntabwo ari Isiraheli ni ukuri no mu Egiputa naho ngaho hari imbuto zisa nazo zirahari hari imyembe birahari turabizi ko wasambana ukabona akazi keza ariko icyo gihwa wijombye kizahora boya burya wicara no ku ntebe imbere handitse icyapa cy'ubusambanyi nta kazi karama turabizi ko watanga ruswa turabizi ko wamena amaraso ukabona icyo uharanira kugeraho wanasebanya wanahiga wanatega wanacisha wanaraguza wanavumagura wanatwara ariko ngo abatware mu gihugu gisa n'icyabo kirimo imbuto bimwe uri mu kazi wakabaye urimo ariko ntabwo ariko kazi wakabaye nakurimo ukora nturimo gakora ugomba gukorera exactly nijye nshaka ko tusesengura cyane buri ngo muzagubwa neza gutese Imana ibakura mwege dore yakose elemanda ibakura mwege ngo ndabaha igihugu cy'amata n'ubuki mugende mugihindure muzagituramo ariko rabushaka tumwe na shebuja aberetse abaturage yuko bafite igihugu gisa n'icyabo ariko ntago cyavuzweho impamvu urugo rwakunaniye washatse w'Imana yavuze ni umugabo ariko se yavuze warirwaniriye baraguteriye nk'abaterura umufuka w'amasaka barajyana uyu munsi ukeneye imodoka nziza ariko imodoka wicayemo nuko warayisambaniye kugira ngo uyibone ariko utwaye urupfu ntabwo utwaye imodoka shitakoria irasa nayo mbega unagereranije izo modoka zirimo reka mbaho urugero imodoka wabonye kuko wasambanye kuko wishe kuko wibye kuko washenye urugo irasa n'uwayiguze yayikoreye mu muhanda nta polisi izayandikira polisi nawe bazakwandikira kubera amakosa bazakwandikira kubera inkomoko y'imodoka ariko nyirijuru n'isi cya kintu kigukurikirana hasheri yakosaye done fodrara mande holi ya kole boss navuze ngo uyu munsi ntago ndi muri wa mwuka cyane hari ahantu ndi kumva amavuta ni imodoka zisa ariko wibwe original bagwa pirate y'igisa nayo kandi urangije ubyita kari imodoka ufitemo na carte jaune y'ikinyoma uzi ko utunze diplome y'ikinyoma uzi ko utunze urugo rw'ikinyoma uzi ko uri umugabo wa kabiri umugore wa kabiri uzi ko ujya ufata indege ukajya gusambana nushaka ubutunze shato nziza ariko iyo shato yawe ishingiye kuki niba ari inzu igeretse ishingiye kuki none ugasanga leta iza gusoresha imisoro by'inzu yawe ufite ariko ishuri rizi uko iyo nzu waranyanganye warariganijwe Imana ubundi ibyo urimo bisa n'ibyo akabaye urimo ariko si byo urimo ufite isura y'ibyo urimo bijya gusa ariko bitagira umugisha izo modoka mu muhanda ebyiri zijyana ntamenye iyo basambana ntamenye iyo biwoje byose bafite amakarite jaune n'izabo ariko iyo yicayemo iki cyatsi urufunguzo dayimoni yatse umuvumo nubwo uzasanga imodoka zuzuyemo ibinini abandi bagenda baziriramo Imana izi ko Chanete wambaye atari wagure n'umugabo ahubwo hari undi muntu wayiguhereje mukobwa hari ibintu badashobora kubona so rero bavuga ngo ni muze mbajyane mu gihugu gisa n'icyanyu iryo nashaka ko tumenyera hari abantu bafite ibintu bisa n'ibyo dufite ariko n'umuvumo bikoreye shere kotas islay ibintu biraremereye muze mbajyane mu gihugu gisa imagine ngo hari nk'imbuto hari nk'ibiryo hari nk'amasaka nta kibuze muzagubwa neza umunyabyaha biraravuze muri yasango nta mahoro y'umunyabyaha ni kuiteka agira gute uziko ijambo ritahari muri murongo urenza wari warisoma nta mahoro y'umunyabyaha muri Yesaya nta mahoro y'umunyabyaha ni kuwiteka avuga poe naho twamanura inyenyeri ntuzigera ugira amahoro ugikora ibyaha poe njyewe ntago nyanca ku ruhande nzarebwe n'abantu 3 cyangwa 4 ariko kuri kwanjye kw'Imana yashyize muri nge no muri Emmanuel kukugereho
ufite urugo ariko ufite urugo ntirusa n'urwagombye rurasa n'urwo watekerezaga ariko ntabwo ufite original y'urugo ntabwo ufite original y'urugo ufite pirate aho ufite pirate ntusinzira inshyi mu matwi nshyihe hari n'abakubitirwa mu bihugu byo hanze kandi ngo umugore agashishika ntavuga afite pirate y'akazi uko sakazi yahawe ni ruswa hatanze utwo z'igitsina abandi z'inzoga z'amafaranga ikene wabo nyamara yutegereza nako iri jambo Pastor. Wikomeza kunshokoreza hejuru ya etage rwose ntiruka nkaburaho nyura. Abantu bi essence dry bini well for. Wemera ko nigeze kubwira umuntu mwe ariko wibwira ko ibyo ukora abandi batabikora. Uburyo ubona inzo batwe ntago twazibona. Wibwira ko twese ibyo tutanabikora ariko ni gute nicara ku muvumo nkuzi. Rabushake umaze gutukana niba umuntu agutukiye umwami wowe wibwira kuri iki arakubeshye ngo uzabanzurira amabyi n'imyanda imbere yawe usebeye imbere y'urugo usebeye imbere y'abantu usebeye iki urambwira ko arakujyana mu gihugu kimeze gute yegira hari ntiduhakana zabibu zirahari imbuto zirahari imineke irahari ariko ntiyavuzweho n'Imana we kandi uguhayana kwambura kandi Imana yahaye ntimwambura hari umuntu ubwira ngo utije imyenda atingarurira yaguha amafaranga tutasi nzahugaburira abantu barakwinuba abantu bakagenda kuko byavuzwe n'abantu ariko ibyavuzwe n'Imana Imana irabirinda kandi ishyiraho ibibika nta wari uzi ko babona umukecuru Serafati ahavuye Yezebeli niho hatunze uhunga Yezebeli Sheremando ariko narubiye ko urumva ibyo tuvuga Serafati hatunze Eliya witushu wari uhunze Yezebeli uhavuka ayobora kumeza ariko umugambi w'Imana nahumera tegeko ryica abana b'abahungu ryavuye kwande ku mwami wa Farawo arangije baririra nuzaho ngaho Mose arererwa hafi itegeko riva narakubwiye ngo ibintu bine byerekana ko Imana muri kumwe cyambere nuko kuri ikurokorera mu biganza by'ababisha kabiri Imana inyuranye ibitekerezo by'abaguhiga ubari imbere yaramurokoye bati si Dawidi ati ni Dawidi ati no umusaza ati ni Dawidi ati muvana igisaza hanga hakigende ageze atubitekana umwungeri wanjye sinzacyana amanika amaboko avuza indoro babarira umubwiza ukuri ni gute umukwe w'umwami yayobekana mu baturage ariko mu ngabo ko tuvugisha ukuri se bari bafashe se ariko niwe bari bafashe byibuka bari bafashe Dawidi barabyemeza kumva ko bamuzamura Imana igenda himukuraho ibimenyetso Imana igenda ibimenyetso mukuyo ni gute uyobega umukwe wawe bure atamuyoberwa se ibi bintu nuko abantu batabimenya bigushuka ngo mwashuri hari bimeze nk'ibyo ufite mu busaba wowe kiranukira Imana wegera Imana ukorane n'Imana kumwe bw'abera icyo nzi cy'Imana igiye gushumbusha abantu urumva amagambo yo tumaze kwarangiza gutyo sharakota tumva navuga mu ndimi nkiruka ubundi rero nuko ibintu mu bintunze maze gusa ntunga nkiri mutoya kamera mbana nazikoreye buriya rero mbona barya bakubwira ngo ntukajye inshokoza rimwe na rimwe ubushaka nyamara bana bahanura giye nkabakunda simba rwanya ni imyaka yabo hari yazayacara nkatwe ariko amavuta ndimo ndayudolokose kayama urumva nkubwira ibintu bikomeye igeze imbere ya cya gatatu mbwira kisha tereka mu nkurira igisaza hano giye Dawidi ndamuzi ni umuhungu utagira ikimyira w'umusore w'umunyembaraga w'umurwanyi ukomeye ni umusore nzi neza isura ye no umusore nsobanukiwe umbwira gute kuyarira iki ni igisazi mwagiye muri Karayesi mwagiye indera kunyorera mwantuburiye musohore kumbi bafashe nde birukanye nde bagurekura Dawidi ariko umusazi Imana yakoze ku bwonko gakera amubwira iti kanza nkwereka ko ngiye mpumurize dekele posta ndashaka guhuriza ndashaka guhanura kuri kimwe gabera ministry turi ngiye kubahanura ikintu cyambere gikomeye kuba warahombye n'ibimenyetso niba atari ibyaha byabiguteye n'ibimenyetso Imana irimo kuraho kugira kurokore birenzeho atuya nta gihari twihute cyane cyakana banga Uwiteka ntunganyiriza ameza imbere y'abanzi banje imbere y'abaki ntabwo Imana ishobora kuzana ibyo kurya imbere y'umuntu kwanga gahoro ishaka umwanzi ruharwa wigize akaraha kajya he ikamukubita imbere yawe nga ntunganyiriza ameza imbere y'abanzi
Pastor, abantu basenga ngo mana mwice mukure. Bundi kere ku murozi no wemereye kwica. Yaravuze ngo umurozi ntakabe hagiye yicwa. Jambo nawe gusubiza nuko biravuze ngo kandi yazabona ishyano w'imi inkota y'amaraso. Cyo nturimbaze unyihorera. Ubundi bisobanura ngo ntuzicire ngo kugira ingaruzwa muheto. Ntuzicana ntuzahigana ariko ntuzigera usangira n'umwanzi kandi uzikara umwanzi. Umwanzi mushyira ahantu ntumujugunye ariko geraho umubika. Mu mutima wegera ahantu umubika. Umuha ibyo kurya, umuha ibyo kunywa ariko umwime ibitekerezo. Kuko ubundi banza guca mu bitekerezo. Reka narangubwire twihuse cyane Chandari ya Kosel Mandi Katala Mawari ya Kosari ya Bonefo. Ntabwo nagisoreza. Ubuse turabishoje ko yavuze. Wambabariye se no. Kankubwire cyanyuma noneho numva sindeka biri bamvuga nk'ibintu nk'abine. Yaravuze ngo gutya nzi cyanyuma. Icyanyuma ari kumva na papa. Uvuze mu maso y'abanzi. Yasobanukirwa. Ubundi mbuze amaraso. Nta mpamvu yo kuza kugusura unyanga ariko yunuza sinzabura kugukingurira. Hari amaboko ntashobora kuguha ariko nzagushyira mu mutima nguceceke ubike kuko nzi ko ijambo uvuze urivugamo gatandatu. Hanyuma Yesu we ijambo nkunda yaravuze urumva aho hantu ugomba kumenya ngo uyu ntidukorana. Nta mpamvu yo gufata bye ngo nta mpamvu yo gufata amazi ngo habamena ku musozi hari abana bayakeneye. Waraho umuntu yabati ikintu se unigeze kubona namuhereje ituro rivuye hanze narabibonye. Hambwa atari ko birabona avuga n'ikivu uvuga ntavuga agenda ndashaje uroye. Hase nk'imvuga umukarita sinayivuga kandi ubuhamanda nabivuze ariko buri ariko n'urugero nabwo ntago mbivuze. Ngurabona ngo uyu muginga kweri ngo amayero 20. Nahise mubwira umuhanuzi utagenda umuhanuzi ushingira ukanwa kawe burya. Ubundi giye uvuze mitampanura mpfa kumva ijwi ryange tamanura. Canka kurondora. Niyo mpamvu runyandikira ndashaka ko tuvugana. Iyo niyo yampa audio gusa. Nahise mubwira ukivuga iryo jambo uwo muntu uguhaye 20 uwakubwira amasaha yakorera uwakubwira n'ibyo yigomwe. Ubu tuvugano Imana ihagaritse ituro ku buzima bwawe. Kaje yarakubiswe kabisa. None habe n'iricumbagira. Ubundi siko kizira gutamba ibitambo bicumbagira. We nta micumbagira ntayabona. Nambwe nti kugeza ubwo uzafata telefone ugasaba imbabazi uwo muntu. Wari kuyamusubira ukayahundi umuntu ariko ntuvuge. Kandi ho nkubwire buriya nubwo Imana iduhanira ibintu bibiri. Ikatubara no ku bintu bibiri. Ibikorwa n'imvugo. Ariko ni byiza ko umuntu arinda ururimi rwe. Akankubwire cyanyuma ndeke utabonye ncika. Yesaya nabisobanuye yaravuze ngo naguciye imanzi mu kiganza. Ntago yaguciye imanza ku kiganza hano. Yaguciye imanza hano. Akwiyandikamo yandikamo umugisha yandikamo abantu bose. Bivuze ko cyagushyize mu kiganza. No kugira ngo ibyago nibizamuka Imana igupfumbate. Dore abarozi batuburiye ni mu kiganza cy'Uwiteka. Dore aho ibyako byatuburiye ni mu kiganza cy'Uwiteka. Dore abarozi badushakiye bakahaburira. Hababuriye abagore bacu n'abana bacu. Hababuriye amasezerano yacu n'ibyo dukora. Hababuriye akazi ka rostayi nikotrara bini wa shobora kuguruka ukirukanga naha batuburiye. Maze bamara kugenda Imana igapfumbatura. Ngase ngo muheruka mpanwa ni wowe yunuko wanganye. Ese wabaga he ko twakubuze? Kumba Imana yaguhishe mu kiganza. Aho Yesu yavuze ngo intama zanjye ndazizi. Ndazizumva. Ndazihamagara zikitaba ngo kandi nta uzazimvuvunura mu kiganza. Nta uzazimvuvunura mu kiganza. Nta uzozikuramo ndazifata ngo yakoze. Urumva ni ikiganza dufashemo. Ngo maze rabushake avuze gutyo ngo babibwira Hezekiya. Hezekiya akora ikintu gikomeye. Abantu bakwiye tubasiga mu kirere. Icyo nashakaga ngo maze umwami Hezekiya byumvise arashishimura imyambaro yiyambara ibigunira ahera ko yinjira mu nzu y'Uwiteka. Ntiyagiye kwa shangazi imwe nakubwiraga. Ntiyagiye kwa bene bakuvuza induru. Iyi ntambara guhagurukiye injira mu nzu y'Imana.
niba waribwe waranyazwe injira mu nzu y'Imana, injira gusenga. Ngo yinjiyemo ariko aravuga ati sinasenga jyenyine wasanga nanibeshye. Ngo ahita abwira uwitwa Eliya w'umunyarugo nawe na Shebuna n'umwanditsi n'abakuru be bo mu batambyi bambaye ibigunira kwa Yesaya w'umuhanuzi mwene Mose. Aravuga ati bagene mubwire Hezekiya yadutumye ngo uyu munsi ni umunsi w'umubabaro n'ibihano no gushinyagurirwa kuko abana benda kuvuka ariko nta mbaraga. Ahari Uwiteka Imana yumva amagambo imwe nagusanga mbisubiramo cyane ngo nuko abagaragu babwira Hezekiya bajya kwa Yesaya. Yesaya arabwira ati mubwire shobuja muti Uwiteka aravuze ngo ntutinye amagambo ye wumvise n'abagaragu b'umwami wa Shuri bantutse. Imana ise yishyiraho ibitutsi. Imana yishyizeho iki? Mva ariko kubana n'Imana ari ntabwo uri kunkundira ngo ndi kukuba pastor humura amasaha yageze. Imana ifashe ibitutsi byose batutse Hezekiya, Imana ibyishyiraho kuko ryategeko ryakane sharegota. Haleluya. Urumva turi kumwe pastor. Ndahita nkubwira ibintu ariko ntacyo urumva. Aramubwira tuva Yesaya arababwira ati mubwire shobuja muti Uwiteka aravuze ngo ntutinye amagambo yumvise n'abagaragu b'umwami wa Shuri bantutse. Imana ise bitutse uzaba tubutuye azabarya rutunze. Ngiki cyo ryogarwa Imana igaruye ibintu byawe ngo hanyuma ngo nzamushyira undi mu mutima ubwo azumva impuha azasubira mu gihugu cye kandi nagerayo nzamucisha inkota. Hanyuma arabushake asubirayo asanga umwami wa Shuri arwanya iribuna kuko yari yumvise ko bavuye Lakishi. Bukeye uwo mwami yumva shebuja sinshaka kubisoma cyane kuko yahaguye. Urumva neza nimugende mugereze ki amvuko nagasuzuguro kaje se kirakoze dusoza se ngo nimugende mubwireze ki umwami w'abayuda uti iyo Mana yawe wiringiye ntigushuke kuko Yerusalemu ntabwo hazaba umwami wa Shuri wumvise ko nagiriye abandi bami. Wo Imana imaze kubagira inama irahabwiye ngo ntimukuke umutima ntimuhagarare ntimucike intege kuko ibitutsi yantutse nabyumvise nge nzamusubiza ngo ntiwebwire ko uzahagumana. Ndashima Imana ko igaruye ibintu by'abantu mu izina rya Yesu, iradupfumbase iratugumije iraturinze waranyazwe ariko Imana iragutabaye. Reka dusoreze aho ngaho n'ubundi tuzakomeza ariko n'amagambo aremereye shore yakosa imene fa bibuka ijambo n'akajambo navuze ndi bugusubize ngo Iserafati y'abanyamahanga niho havuye ibitunga Elisa Eliya wari uhunze Yezebeli ukomoka aho ngaho. Aho umwanza gutegera aho uzanahakirira kandi ntaho uzahagarika inzira zawe. Twasenga ntabwo dukirira inyuma y'abaturwanya. Imana iratureka tukagera aho abaturwanya bari ikadukiza kugira ngo amaso abirebe n'undi munsi. Ariko siko uzi ko burya bajya gupfa Egiputa bari mu nyanja bavuze amagambo abiri ngo ubu nibwo tubonye ko Imana irwanirira Abisiraheli ikarwanya Egiputa. Senga pastor. Senga nurenza ndakumva pastor utakababwiye kuko yagezaho n'abitwa Miriyamu n'abise ngo bahindukire barebe nabo bwari ubwa mbere babonye Imana ibagirira neza imbere y'abisha babo. Imana imbere y'abanzi babo Satani abadayimoni imikamisano n'abagenti ba Satani bose. Buryo ntabwo tukivuga abantu tuvuga abagenti ba Satani bose. Senga Mana ndagushimiye ku bw'izina ryawe, ndagushimiye ko uri Imana mva gusenga, uri Imana ibanye natwe muri iki kiganiro. Dusabiye mushumba andi mayerekwa n'andi mavuta n'ubundi bwiza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mana ubane n'abadukurikira umunsi ku munsi, ubaho umugisha wawe, ubahe imbaraga, ubakore ku maso bamenye ibyo bibwe, maze data wa twese bongere bajye mu rusengero rwawe bapfukame ku nzandiko zabo zose, maze ubasubize uri mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Murakoze cyane mushumba, Imana iguhe umugisha.